byashaka icyatuma iminsi ikomeza kwicuma nayo mpamvu ituma kundwa nyaru kwibona hip hop ndacyaguha kumwe wumva ndacyaguha inyandiko ndacyandika Polybeat Murder byinshi cyane mu byo wifuza utajya usengera byinshi cyane mu byo usengera utajya ukorera byinshi cyane mu byo rurema kugenera utajya ushimira irahanindya ryo rikuvuye misi iragusema igihe ni nk'ingoti iyo kigucitse kiragutema ibiryohera amatama byinshi byigarika abato bikabakenya akanwa k'iminsi ni nk'ak'ingoni horirekereje umuvumbi udakenga arahekenywa ndacyaguha ndacyari wa wundi nk'impumuro ya caguwa ndacyashaka icyatuma iminsi ikomeza kwicuma ni nayo mpamvu ituma kundwa nyaru kwivuna hip hop ndacyaguha umwe wumva ndacyaguha inyandiko ndacyandika hip hop ndacyaguha umwe wumva ndacyaguha As soon as I hit the booth agahuka bakabonye umunyutsi n'ubuheri buba bubonye umushimyi mu kukuvanga vangiri vase mba ngomba kugukorera umuti uranzi nk'inzobere muri iyo shimyi navukiye gucakaza scripts ngadoteza ikaramu the illusion destroyer hari impamvu niswe nuru ngomba umucyo w'ibanze nk'urumuri rwa solar umwe wumva 21st century underrated scholar Chukumbura preach your name from the holographs Ngasobanura Sanskrit na hieroglyphs Naje muri kiri mitima muri kiri ubwongo ndacyadirija kwaya Wafungurira amaso kuri conscious ri higher Direct descendant w'umukurambere wavumbuye fire Aya ba Niba atari jye mwanditsi mwiza kurusha abandi Byo si ikibazo si uko nkora Icyo mfa ni uko buri nyuguti iri kuri iyi barwa buri wese ayisoma Ndetse n'ubu butumwa buyikubiyemo bukagira aho bumukora Ndacyaguha ndacyari wa wundi nk'impumuro ya caguwa ndacyashaka icyatuma iminsi ikomeza kwicuma ni nayo mpamvu ituma kundwa nyaru kwivuna hip hop ndacyaguha umwe wumva ndacyaguha inyandiko ndacyandika hip hop ndacyaguha umwe wumva ndacyaguha inyandiko ndacyandika kwiringira uwahanzi ati akwiyesha niyo turufu sinatinya ikibi ngenda mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu hurricanes ikomeye ntizampirika mpagarara n'ingufu mbasha guhangara iminsi nk'inyubako ya giza piramide ya farawo kufu kubudarizanya hasi excuse ni hahandi ugomba guhaba ku ngufu survival of the fittest iyo bikunaniye abandi batsindira inkuka ry'uruhu bakarya inyama gakuraho cyangwa ukanywa isupu iyi miyaga ituje bayerekana ku inyanja nta kibiri bumutware ariko iyo atazi icyerekezo ni hahandi ibyo ntacyo bifasha umusare nubona utakibona inyenyeri mu ijoro uzahaguruka ugashya uhagaze at some point in life umukunzi azagenda usigare uhagaze inshuti zizacanga usigare uhagaze Sometimes n'imiryango izakwanga usigare uhagaze ariko we nukora ikosa ukibura ntacyo uzaba usigaje ntaho uzaba uhagaze ndacyaguha ndacyari wa wundi nk'impumuro ya caguwa ndacyashaka icyatuma iminsi ikomeza kwicuma ni nayo mpamvu ituma kundwa nyaru kwivuna hip hop ndacyaguha umwe wumva ndacyaguha inyandiko ndacyandika hip hop ndacyaguha